Sheri nugaruka nejo nzaguha ndi. Sibyo? Akusheri ni make. Arahagije. Gusa. Utekereze ko mba ntagiye no kuri banke? Akusubaye iki? Mbona usaze. Uri mwa bushimu wawe ubizi wa kikogiwe. Mwana wanjye ko nkureba ukanshisha ifaranga urirutishije kwiga uraruwe n'iraha ry'abagabo ubona amaherezo ari ayahe ite kuntera agahinda intimba yuzuye umutima rugozi Chunga chunga mukabande hagati misozi reka guhe muka reka babana wibikira hazaza na nonu ronge uhe muciye umuryango na nonu abana ba rubanda iki kigabo ndagikura amafaranga yo kwiyatsa ku buryo yani none azahita munda azahita ava mu bye burundu pe ndabizi neza ndetse ariko ntaje nkwereka nakubwiye ngo canga zishye ndazicanga nyine mva mu kanda kurongora bro aho imba mvuze aho ugiye twagara abyo mvishe yakanga oya tayisusi turaroba turaroba gira gucyo katanye kandi nge unsi sha mwe shuri nundi shubwenge ngo wansi kurongora uragira ute kurongora man imva ibyo bintu nuno ujya kuri nahita nigenda Mama, ngenda mukwere. Mama urugiye? Yakureba wa mama mutuyiri ahagura yambwenga arancaka. Kandi umusengana? Mama, ujye papa ngo yagiye Dubai. Yagiye Dubai azaza nyuma y'ibyumweru bitatu. Cyumweru bitatu. Kari byinshi. Ako ntari ipfa kuba ari mama amafaranga y'ishuri. Urobye kabiri wowe. Ako ndabye cinamane. Bara rero mwabana mwari kintu bara mutazi. Papa hanyu nakomeza kwitwara kurangiye nzamuta. Oya mama, yawe hoya. Hoya gose mwiturera naho turi mfuti. Ehe, cyemezo nako cyaba ari cyo pe. Nkuri mama, ibyo bintu bazabikore pe. Kandi koko mbataye inzara yabica. Sugu urumva ibintu byagenda gute nyine. Ikibabaje none uyu mikimo. Nuko n'abaturanye n'ano umwe watugirira imuhwe kubera yuko bazi ko Papa ari umukire agenda mu ivatiri afite amazu meza ariko nta muntu wamenye ibibera mu nzi wacu urumva rero ubu urumva udutaye twahita tubimbwa neza neza undakabindaye utazaduta mama byo kuduta rwose umure bana banjye nabo nzabata ndabakunda nabona abatape urakoze rwose nabo zabaduta mama natwe turagukunda cyane ese kuvuga ngo urute nabo gacye sakitonze Mama ratagiye. Kandi sigaranye ubushinzi muri imisi bwinshi. Ako namaze n'umuntu mama wanje. Mama wangu. Ndabanguka. Ndagukunda. Ndo ubasigara somana n'abahungu. Namaze. Tofa. Sigaho somana. Komeza kine mani ngomva nk'ibintu buvuga mama ikunda. Nize biri abyo gusomana ubizanye n'ubiza. Ni nka Wese warugiye. Mama kaje. Turi asi mama wanje mani. Kine byo kina. Ai wabyoriye. Kange kwirewa. Ndi kwirewa muri tose gayi urewe ko nkusige. Ndi sinda yawe. Mva mali nako ni subiye ona gwa ujya wewe. Ngo nguti. Nako ujya wewe nyine turabuza. Tugende wawe.
Eva. Tebuka uzumerekeze. Arangije kwitegura. Ngwino umerekeze njye ku ishuri dore ndabona nakererewe pe nakererewe. Kavuye no muri dosha. Umva navuye karome mpambaye. Narasoje pe nasoje ahubwo tugende nyine umerekeze ngeze ku ishuri batabifata nabi ko nakererewe nkahanwa. Barakwirukana wagwaramvuye tutari. Mbarusheri. Uziko nsohotse muri iki gipangu byagaragara nabi uziko umudamu wanjye azikondi Dubai. Wambabarira nkakureka ugategagira kamoto hanze ariko sinze gusohoka ngo tukomeze ku ishuri kugenda izo muvoma zose njyaye ndangaruka n'imodoka yanjye irazwi cyane waretse nkaguhita icye ukagenda. Kuri ndumva nazi. Ubwo se sinzi uko ndumva mbabaye. Ihangane nakubwiye ko iyi nzu ariyo naguze kugira ngo njye nawe tujye twishimaniramo umudamu wanjye azi ko ndi Dubai sibyo none mfate imodoka tujyane hanze dusohoke nongere ngaruke tekereza izo muvuma zose abazibona bose Sheri nta kibazo nyine wenda ntacyo wamerekeza ukangeza nyine hariya ukagaruka nibyo nanjye nkagenda ndakwishyura basi reka nguhe tike uze gutega imodoka sibyo uze gutega nako akamoto nta kibazo yewe washe gutega akamoto mba tundi wazamuye menshi ko mbona egana mba nagushimishije nibyo se nanjye rero ndagushimisha mba nanjye nshimishe pe ngo ndabona ari na make ubutse yangaye ndakuriramo abana amafaranga ni make pe kuko mama Sheri nugaruka n'ejo nzaguha ndi sibyo akushere make arahagije gusa utekereze ko mba ntagiye no kuri banke nyine nujya kugura amande nzaguha ndi nugaruka aka ntago ari ngombwa n'ingaruka kumekana n'utundi ubonye umugabo mwiza nk'uko wo mukwitaho ukarwose umva Sheri akamubwiye n'ubundi aya mafaranga arantegera kugeza ku ishuri n'amata saa sita ahubwo icyiza kujya umugore atakuvumbura kuri mu Rwanda ahubwo icyiza reka njyewe ngire gutya ngende ewa n'inzoka nkajya kuri porotaye ndasifura motari ahita gutwara urabona nibyo byiza n'ejo nanagaruka cyangwa na nimugoroba nkagenda noneho nkigenda nkajya ku ishuri nkaniga kose turajya tuvugana kuri fone uze kumpamagara urakoze cyane umva Sheri subizi ko nkunda umva ngereka ngende noneho sibyo hasa urakoze cyane ariko se nk'uyu mwana koko utangiye kugerara mu gasozi ubu koko ibyo ntibirangiye ni gute umuntu ajya ku ishuri yarangiza akarara ariko Roza naruha Roza rwose uko ngiye kuruha sinduze Imana yonyine yo mu ijuru ni ikwiye kuzamfasha ku mana yanjye koko ubu natutse iki ku mana gituma uriya mwana agiye kumbana Yeah.
akakoma kakirukankara. Wapi wapi boss na wapi? Harakana yajanye ku ishuri. Cyo se nindi bikubajije. Eh? Undi kucyonze kunyingura kajya gucari yashakaga eh? Nise yari muri salon arufunguzo mfite. Ufunguzo barujyanye. Eh. Eh. Ke none se. Sinyine boss na wari yagiye harakana yajanye ku ishuri subwo se suri kubyumva. Cyo se nindi bikubajije. Undi wagiye ugira amagambo make. Sanfite ni menshi. Peti rero kamugira inama sibyo? Uranyumva ndakumva ibyo byose uzabibonera hano ifungo mudomo cyangwa isango yavuye ku isi turumvikana unyumvire kuva ku isi nabyo birimo urumva bitabaho oya wenda imana yagukura urumva bitabaho akubona ubusobanura ku isi umuri asesha sige navuga kanansubiza ntasoni oya ariko nsubu nese ndi kuvuga ibintu biri bya sisika njye wakuzanye hano rwose nagukuye kubijumba mu cyaro cyano sigaho rya mayonnaise fini filiti none itama ryaraje ibuno reka sinakubwira nagakoma nsigaye nkamwe n'ukuri niko ukora bivugukanaga n'umutwe inyuma nta soni oya ariko nese ubungubu reka nkubwire sino akwari n'akantu ubugenda ucisha mu ngo kuva ku isi mati nakubwiye ngo iki ibyo bigambo byawe wambwiye ngo mfunge umudomo funga nyine ibyo bintu byose uri kumbwira ntabikubajije ubundi bivana nisuga uri kumva utabimbaje njye uri kumbwira ngo nzajye nitonda ngo nigire umwana mwiza ngo njye mfunga n'umudomo rero champeti kamubwire sibyo kamugira inama ibyo byose uzajya ubonera hano ujye ufunga umudomo utegereze ukwezi gushira baguhereze amafaranga yawe akazi gakomeza hari ikindi banahaye sibyo ntakundi warigisha abiri yisumbuye undi wagutumye igihamya cyo kwiza amashuri abiri yisumbuye wakibona cyangwa uri kunkinisha ntajya kwa diregite ariko ntagaruka gukinisha nuko sibyo reka nkubwize ukuri na bose washakaga n'ahantu wari kandi nabikubwiye kuva na kare kandi bya bigambo byo nahoze nkubwira kuva kare wajya ugira amagambo makeya ukituriza undi reka nkugire inama rero shapeti yangu sibyo sizo nama zose wangiriye nawe ibyo yanyuma namaraho kandi iyanyuma kandi namaraho mvishe kubera kujya ngo ubeho neza muri ino si usaba kwigira ikigoryi ukaba n'imbwa byose icyarimwe mwajyana na muka mwaba imbwa n'ikigoryi ubwo ikiganya yanyena nigiranwa gutya imbwa nkajya hohoho yego kusha ugira ubwenge ariko ubwo tushatse ko ibyo numvishe byose nta na kimwe wigeze wumva eh kwigira imbwa byo nabishobora ni ikigoryi icyarimwe sibyo hano wakigoryi ntanakuvunagura ugufwa bwawe nkabushyira imbwa zikaba ziri no kubuhekenya dore zunaze ari icyumweru zitarya uva imbere wakagoryi aha aha ako nyine ako kantu ko kwigira imbwa yaga ari sawa genda va aho ngaho wari nzabibona ikigoryi wowe uraza utampamagaye nta telefone nta na bipi bite byawe koko bose uri ibintu byo kujya dukoresha amatelefone nabaye mbiretse ndi gushaka ukuntu natangira kwimenyereza gukora kujya dukora amadiru nta bintu by'itumanaho bijemo n'amatelefone kumba nkeka ko rimwe bashobora kuba twumviriza mu buryo bumwe cyangwa ubundi impamvu ukabisora naje nyine ntaguhamagaye kugira ngo umeze mbyimenyereze nyine ukazi kajye kagenda neza none se kuzi ko abakire dukorana bakunda guhamagara amakuru yose tuyamenyera kuri telefone ibintu byose tubimenyera kuri telefone imari dukoresha zose tuzibona kuri telefone ibyo bintu tuzabikora gute niyo ukuntu ibintu bimeze bose urabona mwebwe amatelefone babahaye ntabwo bajya bayakurura ngo bikunde niko bimeze ako kantu se ko wari ukazi ndakazi ariya amatelefone ntabwo ajya akururwa rero urumva nkanjye gafifi nyine uri aho ngaho urabona nkoresha tuno tumobayiro fone dusanzwe kugakura n'utuntu toto kabisa
kandi urabizi ko diri dukora zitaba zemewe. Niyo mpamvu nyine ubona nyine ibintu by'itumanaho kabisa nabaye mbiretse nshaka gukora amadiri twe twivunira gutya imbona nk'ubone kandi urabizi nese ubu ngubu uko turi kuvugana ko hari umuntu uri kutwumva se wapi nitwe twenyine kabisa ibanga rikaguma ryacu hano aho ndakumvisha uzi ko umaze kuba umugabo umaze kumenya gukina diru ikindi umaze kumenya agaciro ka telefone ko twe dufite telefone zitumvirizwa ko yawe yumvirizwa ko ibyo twakina byose abandi babibona cyangwa bakabyumviriza ubwo rero umaze kumenya akazi umaze kuba umuntu w'umugabo rwose kabisa bose kumaze kumenya ko amatelefone yacu atumvirizwa ayanyu yumvirizwa ko ibyo twakora byose ukoresheje telefone yawe badufata ariko iyanjye ntabwo badufata kuko telefone yanjye ntiyumvirizwa ntabwo ari nk'izanyu yiga imyaka 20 bose umuntu wamaze mu kazi ntabwo ari imikino imyaka veni kabisa umuntu akora kano kazi umamaze kumenya aho bipfira n'uko bigendanye urumva ntabwo nakora ibyo gusa kabisa ryo kutwumviriza kandi si ibintu dukora nyine hari ibintu biba bitemewe n'amategeko kabisa ntandi usanga indeta zise zidufata ako kanya twanakora diri yacu kabisa ok ibyo ni ibintu bisanzwe reka dukomeze none si ikindi umukozi nagutumyeho waramubonye bose ni uko nyihanganira kabisa kuko ndi mumaze iminsi ndimo kumushaka gusa nshaka kubona umukozi ewana kabisa uri tayari tuzaduteza abantu ubizobereyemo kabisa impamvu nagusaba ngo nyongere umunsi umwe cyangwa ibiri kabisa ndaba namubonye uri tayari umunsi umwe cyangwa ibiri yego ariko reka nkubwire ngiye hari uwo nari nabonye ushobora kubishobora we muzakorana gusa diru kandi azayishukura uramwizeye se bose nta kibazo ko wikanze se ntacyo bose ntacyo kabisa kandi mbona wikanze hapi ntacyo tu bite byawe mbo wa mukozi nakubwiraga dore nguyu kandi azabishobora ni uyu nguyu se ni uyu nyine we mutoza akazi kandi umwereke diru zose ukuntu zikorwa bose ni uyu ni uyu sawa kusubaye iki mbona usaze uyu waba ushyira umuwawe ubizi wa kikogiro cyangwa ahubwo nsobanura ibintu by'akazi mani ntangira akazi reka nawe nta n'isoni ukaza uri no kunaga umutwe inyuma ngo uje hano ibintu uyu mugabo akora waba ubizi cyangwa ntabyo uzi akazi waba ujemo waba ukazi cyangwa nta kuzi uri kuza ufite natanga ariko rubanda muzagira amashyari kugeza ryari bose aravuze ati mubwira akazi none nawe ngo nayivi mbwire wakikoryo ikize abagabo tworeje umwaka ushize bose barishwe tworeje uyu mugabo akora magendo wakino nese nibyo ushaka ngo nanjye nkore yego nyine urumva rero ntabwo nakurizeho uri petit frere kandi bizwi ko wenyine nsigaranye bahita bakurangiza kuko uramutse ufashwe nyine ni urupfu nta kindi kintu bakorera abantu bakorera magendo mbese nawe nibyo umukorera capiti njye ibindi bimaze kubonamo uburambe nakora ibintu nyishakisha njyewe akose nkawe hanyuma se wowe kuba akata kujya kwajya ureka kumbesha uracyari muto kugira ngo niyo nakorera amafaranga uracyari muto ufite ejo hazaza peti ntabwo nakohereze niyo mpamvu musaba ngo ibintu byose akubwira ibyo ari byo byose n'akazi yambaye ngo nkusobanurire nizere ko wakanze kuko bitabaye ibyo wajya usezera kuri ino si byihuse wumvishe cyangwa muze tuvugane mu sona ari bibose turaje muze tuvugane turaje kabisa turaje muracyari mu bikise muze hano sawa bose basi nziri kuti twavuganye mu byumvishe gusa kunoza mwana wanjye ko ureba ukanshisha ifaranga urirutishije kwiga uraruwe n'iraha ry'abagabo ubona amaherezo ari ayahe ite kuntera agahinda